twebwabo yakuye kure n'amahirwe twari dufite yaratuzuye turi bazima kandi atubikiye n'ubugingo buhoraho soki marinyota soki dakama hahirwe umuntu wakumenye Yesu we Ibarusima Fisama Radashira Data turakuzamuye dukeneye imbaraga z'umunyutse Hembura abasore hembura abagabo hembura abagore hembura abakobwa Duhe imbaraga dutumbagire dutumbagire Mukunzi wacu mukunzi wa Hembura TV Reka twongere tubasuhuze Kandi tubahe ikaze hano kuri Hembura TV Mu bice bitandukanye muherereyemo by'igihugu cyacu ushobora kuba uherereye mu bindi bihugu bya Afrika ushobora kuba uherereye mu Burayi muri Amerika muri Australia ndetse ushobora kuba uherereye mu bice bitandukanye ntarondora ngo mbirangize muri kano kanya wumve ko tuguhaye ikaze kandi tukwifurije amahoro y'Imana njye urimo kwifuriza amahoro y'Imana ni Jeremy cyangwa se Jermaine haguma kubaho reka tukwibutse gukanda subscribe ndetse no kukazagera kugira ngo ibiganiro tubagezaho mujye muhitamo ibibona ako kanya Imana iguhe umugisha ko banye natwe naho mukanya nkuko mubibona uyu munsi turi kumwe n'umutumirwa umukozi w'Imana Theo bose babireba muraho neza Theo muraho neza tubahaye ikaze hano kuri Hembura TV murakoze cyane cyibisi tudaherukanye Imana ishimwe ko twongeye guhura umuntu ashatse kukumenya wamwibwira gute nubwo abantu bakuzi bashobora kubazi kuri umuhanzi ari kugira ngo bakumenye neza hari igihe ibintu umuntu aba yarabivuze ariko wenda ko yabivuze hari utarabyumva cyangwa se ukaba waranabyumvishe ukabyibagirwa yego ariko jyewe ntuye i Kigali mamaze ijambo gutura ni ikintu gitandukanye no kuhaba umuntu ashobora ati mbi Kigali ariko simpatuye njyewe rero kuva ntangiye kwitwa ko ntuye mfite aho mba hanjye maze imyaka 11 ndi muri Kigali ariko mbere navukiye ahantu bitwa Iburasirazuba ubu ngubu ni mu karere ka Kayonza mu murenge wa Kabarondo umudugudu waho witwa Kinzovu naho navukiye ngira umubyeyi umwe w'umupapa niwe nemeza akakiriho umumama ntagakiriho ubwo rero mfite umubyeyi umwe undi yaratabarutse ndagira ngo tubwire uri umwe mu bantu twumvisha indirimbo zabo kuva kera mbere kuririmba winjira mu buhanzi ubuzima bwawe uhereye nko ku myaka 10 ukageza utangiye guhanga watunyubiramo mu ncamake myaka 10 yanjye byari ibibazo kuko ku myaka 10 nibwo mbara ko ngira ngo no kwiga byananiye hanyuma bimaze kunanira nkomeza indi mirimo yo gushakisha kugira ngo mbeho ibyo bita gupagasa mu mvugo z'iwacu cyangwa se ibyo bita guca inshuro naho ngaho ngira ngo nabitangiye na mbere gato ariko ku myaka 10 byari bimaze gukara cyane nyine narabaye umupagasi wa nyawe iyo uvuze gupagasa mu myaka 10 na mbere yaho na nyuma yaho gato nibyo bihe bibi nagize mu buzima kuruta ibindi kuko wenda bishoboka ko hari ibindi nagize bibi wenda ntaraca ubwenge kuko mfite imyaka 2 ntabyo nzi mfite 3 ntabyo nzi mfite 4 si wabyibuka 5 nabwo sinzi ko wabimenya nita je ntekereza ko nibuka iby'imyaka nibura kuri 6 niga banjyana mu binyoni ariko nabwo ibinyoni urabize niyo gardienne y'ubu ubibura mwaka sinzi ko uko bavugaga ubwo rero binyoni naho ubwo buzima bwo nibuka guhera muri iyo myaka 10 kuzamura bwari ubuzima bubi ariko Imana ibundindiraho n'ubu ndacyariho amen iyo uvuze ubuzima bubi kumva ubuhamya ko wigeze kuba umwana wo ku muhanda se nibyo cyangwa si byo ibyo kuba ku muhanda uhubwo aho nari maze gukura ntabwo je bundi nabaye ku muhanda byeruye ahubwo nabayeho nk'abana bo ku muhanda ariko ku muhanda ni habi cyane wanahapfira birabyo kuba ku muhanda nabonye bikabije nge ntago ni narageze kuri rura rwego ariko ntacyo bakoze ntakoze iyo bavuze ngo ntacyo bakora cyangwa bakoze utakoze ni ukuvuga iki iyo bavuze ngo ntacyo bakora cyangwa bakoze ntakoze
biba bisobanura ngo nimba abana bo ku muhanda banywa kore narayinyoye wanyweye kore nimba abana bo ku muhanda barwana nararwanye nimba abana bo ku muhanda biba naribye mbese nimba abana bo ku muhanda batukana basuzugura narabikoze ariko nge ntago muhanda nawe ubayo ako byendaga gusa babagi kayonze hanyuma ndagira ngo muri iyo myaka mama wawe yarakiriho iyo yose yarakiriho kuko mama apfuye vuba apfuye vuba ariko yapfuye ntararirimba ako ukurikije igihe byo mu myaka icumi kandi mama apfuye nararengeje 20 biratandukanye no kwihangana hanyuma narihanganye bikomeye n'ubu ndakomeje urakoze cyane dukomeza tuganira wavukiye hariya Kayonza ukurira mu buzima butoroheje mbeze nk'ubw'abana bo mu muhanda nubwo wowe utawugiyemo ukurikije ubuzima wari urimo hanyuma waje gukizwa gute wakijijwe ryari ubundi gukizwa nacyo ni ikindi kintu hanyuma njye navuga ngo gukizwa by'umuntu ahora akizwe ntamavu nkise ikindi kintu hari n'umuririmbyi waririmbye aravuga ngo mpisemo guhora nkizwe mpamvu mvuze gutyo iyo ukijijwe ijambo ngo ubusobanuro bw'agakiza ni bwinshi cyane cyangwa bw'ubukristo ariko ngiye kuko numvise iryo jambo rivuga ngo mpisemo guhora nkizwa nkamenya n'amakuru nagiye numva ngo hari umugabo witwaga Enoki ngo wagendanye n'Imana imyaka 100 ngo kugeza ubwo imwimura imujyana mu ijuru adapfuye ariko bibiliya nimba ari bibiliya ivuga nimba ari ibindi bitabo bakavuga ko ngo buri munota buri sagonda yabaga yihana mbese yagerageje uko ashoboye gukiranukira inama imana nako ngo inama nta kibazo rero ntituribona bitinde nk'ibyo ngewe gukizwa cyangwa kwinjira mu bya gikristo natangiye ndi mu bakatolike ndabatizwa ndi umunyeshuri ndetse nabatirijwe kuri ya myaka wambwiye imyaka icumi buriya nshatse nahita nanakubwira ko ndi mu bantu babatijwe bigoye kuko nashatse n'umbyara muri batisimu ndamubura abantu banga kumbyara kubera ko twari abana nari umwana wo mu bakene ntabwo wari umuryango umuntu yifuza kuba yamenyana nawo cyangwa yabana nawo banga kumbyara ku bushake najya njyayo mama agatinya kubabwira kubera ziko asuzuguritse akabadeka nohereza umwana wenda we baramwumva iyo ariko ari igihe cy'iminsi mibi niyo wakohereza ukambakamba ntabwo babiha agaciro abantu cyangwa iyo ari ryo shuri uri kwiga nanjye nagenda bakampakanira ngo ntabwo tukibyara abandi bakavuga ngo mfite abandi nzabyara ngo ntabwo ngo narenze abo mfite ariko ari bwa buryo bw'abantu bwo kugira ngo nyine aguhakanire nuko no gukomezwa byaragoranye ariko ubwo navuga ngo niho ninjiye mu ki mu bya gikristo cyangwa se gukizwa kubera ko mwari barabakene iwanyu twari abakene nawe reba urugero mukena ku buryo umuntu yanga kubyara umwana muri batisimu ari uyitwa umukristo atari uko atari bubyare atari uko kubyara ari atari byiza ahubwo akavuga ati niyo yaba ari imana ibimbwiye se sinamubyara acyumvise urahita wumva impamvu yabyo rero twari dukabije hanyuma Theo mu bintu byakubabaje cyane mbere y'uko utangira ubuhanzi niho muri icyo cyiciro nicyo tukirimo ni ukuvuga ngo icya mbere ngiye nko kuba nta kugeza umunsi kuba ntaragize amahirwe yo kwiga ngo nige amashuri njye segonderi nk'abandi nyivemo nkore toronkome nk'uko njya mbyumva ndangize mbone impamyabumenyi y'amashuri y'icyiciro cya mbere njye muri iyo kaminuza bavuga nyige nsindwe cyangwa nsinde nanjye izo buruse zibaho wenda nari no kuyibona numve ngo umuntu yize kuri buruse mbese ibyo ubwo buzima kuba waba umuntu buryo umuntu wize uko byagenda kose umuntu afite amashuri ye hari ikintu aba afite kuko njye hari ibintu nagiye ngwamaka nkavuga ataha ni ingaruka kutiga kwa kutiga ni bibi iyo uvuze ngo kutiga ni bibi hari aho byakugizeho ingaruka nta nubwo byangize ingaruka rimwe ntabwo byangize ingaruka kabiri ntabwo byangize ingaruka gatatu byangizeho ingaruka nyinshi mu buhe buryo wenda ntabwo nabuvuga bose ariko ujye utekereza ko nk'igihe maze ndirimba nubwo tutaragera kuko naririmbye njye ndabizi ngo hari amahirwe nabuze kubwo kutiga ikindi wakwibuka usibye kuba utaragize amahirwe yo kwiga
cyabari kihe wabwira abantu muri ibyo byambabaje nako muri ibyo nibuka naho byo wibuka kuko kubabara wa mugani nta nicyo wabihinduraho nako wabibura ariko njye muri make na yemvuze icyo nicyo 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 mba numva navugaho byinshi ngira ngo hano abantu baba bazakurikira ikiganiro ahanini abantu bumva ibiganiro bashaka kumvamo inyigisho zirimo cyangwa se bashaka no kwimenyera ayo mateka hari nabumva ibintu bakumva bitakabaye byarabaye kuko batahuye nabyo ariko icyo nzi neza kindi navuga rega sukutiga gusa n'ubuzima nabayemo n'imibereho nayo nibyo nahombye kuko abandi babaho neza nahombye n'ibyo byishimo by'iki gihe nahombye uwo munezero kuko hari abawugira bakiri bato maze gutega indege inshuro nyinshi nkasangamo n'umwana utazi kuvuga bamutegeye indege ari mu ntebe ye bitamba mbuga ubwo se ngenye niyo mba naragize ubuzima bwiza indege nyimenyeje ubundi ibyo nibyo nahombye nta muntu udakwiye ibyiza nta muntu udakwiye kubikorerwa ni uko isi irobanura usanga isi yaraturobanuriye ku rwego uvuga uti ngira ngo njye wenda simva amaraso kuvuga tuse bariya abantu bo abababyaye wenda babonsaga amabere atatu ku byabahiriye cyane bavutse ku mezi yabo harenzeho nk'umunani barabanza wenda niko karusho bagize uzumva abantu banavuga ngo amezi ni icyenda ku icyenda wanyemerera nkakubaza ku bijyanye n'ababyeyi hari ubuhamya nigeze kumva kera ntabwo mbwibuka neza ko papa wawe yari yarakwanze ibyo ni ukuri cyangwa si ukuri rero iyo uvuga gutyo ushobora gusanga n'ubu ngubu atarankunda kuko ijambo gukunda n'ijambo kwangwa ni ibintu bibiri kuvuga ngo yari yaranyanze ntabwo bisobanura ko uyu munsi nabwo arahari ariko buse ndumva njyewe kumuvugaho ibintu byinshi si ngombwa ariko yigeze kunyanga yananyanze na papa gihari na mama gihari yihakana mama aravuga ntitwabyaranye na nyuma natwe aratwihorera ibimenyetso byo kwanga ni byinshi umuntu ashobora kukwanga ntagukubite rimwe na rimwe uzumva umuntu avuga ngo kuguhima umuntu ashobora no kutakwanga akavuga ati sinkwa hari n'umuntu batabwiye ko banga ariko bamukorera abona ibimenyetso by'urwango wacyumvise umuntu akagukorera ikintu ku buryo uvuga uti n'ubundi kijijisha akirengagiza none se reka nguhe urugero data kariho n'ubu ngubu ko n'iki kiganiro yakireba aza ahantu ntuye arahaza ko mfite abana bagera kuri barindwi yari bwaza nsura ati warabyaye reka nze nkurebe ndetse niyo yavuga ati sinakwanze ushaka kuvuga ko ibyo bimenyetso byo ari iby'urukundo wowe uri se watewe ukaba utazi ahantu atuye utekereza gute utekereza gute kwanga ni uburyo bwinshi ariko we no kubyatura mu kanwa yarabyatuye kandi ntago kugeza ubusimbi murega simbi mushinja wenda impamvu ye y'icyo gihe uyu munsi ayishingiyeho yawe ntitagifite agaciro akaba noneho yagukunda cyangwa se akaba noneho wenda yakwanga cyane kuko umuntu mutarafu ibyo bintu ninjye ubyivugira njye nawe ntiturabivugana niyo tuvuganye tuvuga ntago ntituvugane ibintu byinshi ariko nk'umubyeyi uba uvuga uti wenda uzagera igihe atekereze abe yagutumaho cyangwa akubwira ikintu runaka wenda agira icyo akubwira kuko ibintu mvuga n'ubundi arabimenya biravugwa gusa nyine dukomeje tuganira nakubwira ntihangane kandi imana yakubereye umubyeyi nk'uko wayiririmbye ndagira ngo nkubaze ikindi kibazo kimwe iyo usubije amaso inyuma ikintu mba washimira imana cyane kimwe cyangwa bibiri ni ibihe ku bijyanye n'ubuzima muri rusange hanyuma ikintu nashimira imana cyane ugereranije n'aho yagukuye ko tumaze kumva ko wavuye mu buzima butoroshye ngo tubwire ikintu kimwe cyangwa bibiri ushimira imana kandi ikintu kimwe ntibivuge uraza kumva kimeze nk'igisanzwe ariko muri njye kidasanzwe mbere yo kuvuga ngo aho yankuye njye nk'umuntu igihe kintu nshimira imana ni ukuba
nabyita nko kuba yarandinze kuko kuba ndiho ntekereza iyo ndebye ubuzima naciyemo mbona byari kwanga amakuru yarampaye ubuzima nubwo nabayeho nabi ariko ntibunyice nkababara simpfe nkaburara simpfe nkatakaza amashuri simpfe hanyuma reka nguhe urugero rukomeye aha turi gukorera ikiganiro simbizi nimba wahabwiye abantu ahariho ariko aha ngaha turi gukorera ikiganiro hahoze isoko iri soko naribayemo mayibo naricurujemo imiti imbeba naricurujemo inzembe n'ibikwasi wabona naha nicaye narahanyuraga nuko bahateye ibiti hashize imyaka myinshi ariko hahahozemo isoko nkajya ndirema ndi umuzungu zayo bamwe bitabatembeye cyangwa bakaraza ariko ari gukarata ubusa nta kuntu wambwira ngo wafata amafaranga 1000 ngo uyaranguremo ngo uze gukuramo n'ibyo kurya n'igishoro n'inyungu kandi ari bwo buzima bw'imbere n'inyuma ubwo rero njye kuba nkiriho mu byago nagize mu bibazo nagize imana ikandinda urupfu ikandinda amakuba singira imvune y'umubiri singira indwara idakira ndi muzima si icyo ni kinini mbere yuko twinjira kandi ku buhanzi n'ubuhe butumwa wageza ku bantu baba bari mu buzima bugoye cyangwa banyize mu buzima bugoye ndetse n'ubu bakiburimo barahari icyo nababwira ni uko iyo ubishoboye urihangana kandi iyo wihanganye kwihangana mvuga si ukugira ngo inzara nikurya nyine uvuga uti reka nihangane niko bambwiye ahubwo wihanganira icyo waba wabonye ushobora kurya nabi ushobora kwambara nabi ariko ubwo kwihangana ni ukurya nabi ntujye kwiba ni ukurya nabi ntujye kwesikoroka ukagerageza gukoresha uko ushaka ukagerageza kurya ukanyurwa kwihangana ko kunyurwa kwa nka gutyo bakoze cyane bakunzi bacu bakunzi bahembura TV turimo kuganira na Theo bose babireba twahereye ku buzima bw'akiri muto nko ku myaka 10 kugeza atangiye umurimo wo gukora ubuhanzi yatubwiye ibibazo yahuye nabyo ubuzima yacamo akaba ageze kuri uru rwego ari butubwira uyu munsi tugeze kandi noneho ku cyiciro cya kabiri cy'ubuhanzi bwawe kuba umuhanzi byakujemo guteteho sinavuga ngo byanjemo gute ubundi bizi utabizi ubimenya warabikoze ahubwo kiri tuvuze uti wenda kubishyira ahabona ariko mu buryo byanjemo ese umuntu nabaye mu makorari ubwo nkaririmba njya nageze ku rwego rwo kuririmba ku giti cyanjye nyuma maze kuva mu makorari ngira ngo nk'atatu nkimuka nkava muri mwe nkajya mu yindi nkava muri mwe nkajya mu yindi hanyuma igihe kiragera wagiye muri korari bwa mbere ufite nk'imyaka ingahe mfite imyaka 15 hanyuma igihe cyo kuririmba ku giti cyawe kiba kiraje ubwo wumvishe bikujemo uratangira uraririmba oya ku giti cyanjye cyangwa n'abantu bakugiriye byanjemo nkiba muri korari none nkajya ndirimba muri korari nkana bakampa n'umwanya nkaririmba ku giti cyanjye mu rusengero aho rero ni naho nakuye akamenyetso ko nshobora kuba naririmba genyine ariko nabwo ntabwo nari nzi ngo naririmba kuri rwa rwego ugezeho uri byo kuba ngo urazwi n'abantu oya ntabwo ibyo nigeze mbitekereza nararirimbaga ngo abantu bafashwe nkumva ubutumwa bwiza nkumva ko ndimo no gukorera imana cyane ko icyo gihe ntabyo kuvuga ngo amafaranga wumva gukora umurimo nta n'iterambere ry'ibyo byose ryari rike nta ryari rihari indirimbo ya mbere wayikoreye muri studio ukiri muri korari wari ufite nagiye kugera igihe cyo kuririmba kuri kodinga ntakiba muri korari utakiba muri korari byavugaga ko ngo ukoresha disikete byari byo cyangwa ntibyari byo ubwo natangiye nko mamashyi uririmba ko mamashyi ririmbagira gutya nta mashyi indirimbo ya mbere waririmbye nta n'ingoma ivuga nta n'ingoma indirimbo ya mbere waririmbye ni bose babireba buya bose babireba na album ahubwo ni album iriho izo zose yitwa bose babireba noneho niho havuye abantu ntabwo bajya bamenya kubitandukanya buriya hari abantu bazi ngo hari indirimbo yitwa icyifuzo bakagira ngo hariho n'iyitwa bose babireba ku buryo umuntu umwe arahaguruka nko mu iteraniro bavuga ati turirimbira izi n'izi ngo turirimbire bose babireba akicara uwo bicanye agahaguruka ngo turirimbire icyifuzo kandi izo ndirimbo zombi ni imwe acyumvise indirimbo imwe n'icyifuzo niko yitwa ni bose babireba
ni jambo riri muri ndimbo yitwa cyifuzo none rero siyo nahereye ahubwo nagira ngo nyene nkubwire nahereye ku ndirimbo itaramenyekanye yitwa akanzu yo ndimbo naririmbye bwa mbere ubundi mateka ni yitwa ngo yitwa akanzu ageba kuri YouTube ndabizi niyo ndimbo nahereye ahubwo nje nyuma nibwo nagize indirimbo z'impamvu ariko ntangira naririmbaga indirimbo kuko numva injemo nshaka no kuririmba mu rusengero mvuga ubutumwa ariko noneho ngira n'indirimbo z'impamvu acyumvise yego abantu ntabwo gira indirimbo zanjye zose nta ndirimbo ifite ikipfana n'indi sibyo kuba zitwa indirimbo sibyo kuba zararirimbwe nanjye nicyo zipfana ariko ku mpamvu zindi indirimbo igira ibyayo biba bizwi nanjye bitewe n'igihe ndimo bitewe nuko mbibona usibye n'igihe gisanzwe kitari icyanjye no muri rusange ahantu isi igeze ndabireba nkavuga nti muri ibi bihe nakora gutyo acyumvishe abonye ko korona izana indwa abantu baririmbye indirimbo za korona ni hafi ku isi yose none se ko batajyaga baririmba malariya yarihari urabari bageze mu gihe nyine bavuga bati ibi bintu ntibisanzwe nanjye narayiririmbye nanga kuyishyira hanze kuri ra ndirimbo icyifuzo niyo ya mbere yitiriwe na album yego wayitubwira hari icyo wayitubwiraho ni indirimbo ya mbere nziza nayigireho umugisha reba indirimbo natangiye indirimbo kuva 2003 nta teraniro na rimwe ku isi ndajyamo najyanywe no kuririmba ngo mveyo nayiririmbye inshuro nyiririmbye zingana n'izo namaze ndirimba zose ubuzima bwanjye ukinjira ukavuga uti ko bampaye eshatu kandi murabizi ngira indirimbo nyinshi zigera muri 100 mbaririmbira izishye usanga bose bavuze bose babiri wayitubwira wayituririmbira ho agace gatoya ushatse waririmba uhereye ngo kuva kera muri kamere yayo yahoranye impuhwe n'urukundo n'uyu munsi ntago yahindutse niyo mpamvu tudashira iteka bose babireba bose babireba uzashima imana bose babireba ibintu nk'ibyo babireba babibona nakoze cyane hanyuma Theo wabyakiriye ute kuba icyamamare kuvuga ngo nabyakiriye ne ntago nzi igihe byaziye ngo mpite menye ngo ndabimenye bitamera ukuntu ahubwo buhoro buhoro nagiye nyine no kumenya ijambo icyamamare kuko jye sinatangiye nshaka kwamamara nta nubwo natangiye nshaka kumenyekana nta nubwo natangiye mvuga ngo ni akazi urumva rero ubu kugeza uyu munsi ndirimba nk'umuhanzi wabigize umwuga bigomba gutunga ariko ntangira si byari byo kandi njya kubigira umwuga nabwo ni uko byagiye bintwara nabonye ko bikwiye ko ari ibyo ngumama ni ukuvuga rero ngo namamaye nte nagiye kubona nyine mbona abantu baranshaka nkumva ngo naha turagukeneye naha ngaha naha naha binza gusobanukirwa ko ari nako kwamamara ugacana ukumva indirimbo iravuga kuva ucuranze kuri radiyo ukabona uciye kuri televiziyo wajya kuri YouTube ukabona bakuvuzaho ibintu ngenda amenya amakuru ko ngo naramamaye ahubwo nshobora kubona naramenye ngo naramamaye bimaze igihe ntazi ibyabaye nuko nabyakiriye nta cyantunguye kuko byari byarabaye numva bari kumbwira ati rega burya uri umusitari noneho cyari bakimbwira ngo uri umusitari iyo mbwiraga ngo ndi umusitari nendaga kukubwira nabi kuko kuba umusitari narabyangaga kuko njye umusitari nari nzi ngo ni ba bantu bafite amadirede mbese ba sitari abantu bambara ukuntu bikora ukuntu ni ukumva Theo niyambarira ikote niyambarira incongo yumvamo ko ndi umukozi w'imana ndi umuvugabutumwa mu ndirimbo ukambwira ngo ndi umusitari noneho nitaga mvuga nti kuko abantu bagiye banuba iby'abandi bakora ko bashaka kunyicira ariko ubu nabyo naje kubimenya wumva nabanje kubirwanya mu mutima kuko ari byiza uko nguko wumva kuba icyamamare cyangwa se kuba umusitari ni byiza cyangwa ni bibi kuba icyamamare cyangwa umusitari kuba icyamamare cyangwa umusitari ni byiza ntabwo ari bibi kubera iki kubera yuko byagutunga kuko uri icyamamare buri kintu cyagutunga se gikwiye kuba kibi gute byanagukiza ahantu hamwe na hamwe byanakurengera byanakorohereza mu bintu bitandukanye sinibuvuge kimwe ku kindi ariko iyo uri umuntu uzwi kabiri ukaba uzwi neza mu bikorwa byiza
nawo aba hari umwuko kugendaho cyangwa ugenda mu bantu wo kuba bakwitura nabo ubwabo ineza ukora cyangwa ufite n'ikizero kuko ngira neza n'Imana izabimembera ibyo bintu nkabona ni byiza njya mu isoko usibye ubuhaje covid tukambara upfukamunwa umuntu akaba atakomenya bikimeze nk'uko umeze narinjiraga uzi kugera mu isoko ukabona umuntu ataye inyanya ze ukabona undi ataye indagara akaza ati reka nkurebe neza none iyo uzi ko abo bantu bari buze ubuzi ni ukuri bubatwara murumvikana ukajyana ibyishimo nta gitaramo ukoze bakagenda bishimye mbonye runaka bimaze kumva mu majwi mu matwi yanjye umuntu avuga ni kenshi cyane ukumva umuntu abwiye undi ngo nishaka mpe ngo mbonye tewe ngo ni narabirindiriye ngo ntako ntagize ngo nagenda bakansunika simbubone ngo none arananasuhuje uzi gusuhuzanya n'umumotari ukumva ubizi ngo ni umumotari cyangwa umukarani abamotari bo ni ibisanzwe ni akazi keza buriya ntabwo bavuga ngo ni akazi kabi ni abashoferi ahubwo ndo rero karani ingufu abantu bisuma baterura ibi biti by'ibigorofani intoki ze zarakomeye ku buryo zirimo n'ibintu bihanda akagusuhuza urumva ugahita wumva ukuntu intoki ze zimeze n'izawe wigama isomo hamutazisuhuje ntiwamenya ko wenda izo ntoki zinabaho umuntu agufata ukagira ngo ukumva nyine zirakomeye si nk'abo usanzwe umenyereye kandi abo nabo baremwe n'imana ni abantu nk'abo kandi noneho hariyo ari imana yanahamukura ushobora no kugira icyo uvugana nawe kikamutera ibyiringiro ikindi kintu njye ntanga nimero ya telefone nkanazita noneho niyo mbonye umuntu yambuze nimero nayize nkanamuhamagara mesaje zose nkazisubiza bamwe bakambwira ngo uzarwara umutwe abandi bakambwira ngo witeze abantu ariko kuko njye mbikora namenye uburyo ntazawurwara menya n'uburyo ntaziteza abantu ariko nabyigiye mu kubikora nimba mpura n'umuntu akavuga ati Imana iguhe umugisha ati ni wowe watumye nkizwa ni uko twahuye kandi yabimbwiye bintera gukomera nkavuga ni burya bya bintu hari icyo byakoze nigeze guhura n'umuntu arambwira ati Imana iguhe umugisha watumye musaza wanjye aba umukirisitu ati none ubu yabaye n'umupasiteri ni umukozi w'Imana ati kubera indirimbo zawe n'ibitaramo byawe ubwo si njye menya ayo makuru nacika mu bantu gute kandi harimo amakuru yanjye wowe wumva kwisanzura mu bantu ariko ahubwo tekereza ko njye ngira ibintu ntavuga ndabona n'umuntu ukomeye kurenga kwamamara njye naba nshaka abantu buriya abantu ni beza ariko hari n'ubu ubona ari babi noneho njye mbona abantu bose ari beza ahubwo bazira imyumvire cyangwa uko tubitwaraho uyu muntu mubi wamuhinduza ko muri kumwe ntabwo umuntu mubi kumutumaho bihagije wanamwegera umuntu ushaka kumuhindura niyo yaba araguhemukiye wanabimusaba wowe wanigira umunyabyaha mbabarira mbese usabye imbabazi z'ikintu utakoze hanyuma bikagera ku ntego ufite waba ubaye iki wiswe icyo udakwiye kwitwa cyose ukagera ku ntego yawe pawuro se nimba ari pawuro nimba ari petero nta umwe muri abo nigeze kuvuga ati abo ngeze munsi nabo njye ndumva nakubwira ngo kuri ibyo mfite amafaranga ya tagisi vatire ndayitega hanyuma nimbona amafaranga yo kwigurira imodoka yanjye nzayigurira njye nyigendamo aho ntiwandenganya hanyuma ningera ku rwego rwo nimba bize cyane sinzabona uko njya mu isoko ariko nimba ninari kumbura nzabishakira umwanya ariko abantu mbabone njye se navuye he abo mpunga ngo ntibamvugishe bamwe ntibanandute uko narindi kuki si yo mana yangize njye itanamugira uruta njye ubaye injiji mu bantu uko babyumva ariko ukabizi ngo uzunguze ubwenge mbese ubundi bagira ngo ujijuke hanyuma ubakorere iki kujijuka abantu bavuga ngo uriya muntu ngo vurema ngenze umuntu nuko mbona ashaka kuvuga abantu cyane uriya muntu ngo abikora neza ngo ari simati ngo ibintu bye ngo ni ngo birabaze ngo azi uko abitwaramo nta muntu washobora kumenya uko yitwara mu bantu ahubwo wagira amahirwe yo kugira ngo abantu bakumve uko witwara kose keretse iyo ugize amahirwe abyumvise hari abantu bashimirwa ko bitonda umuntu akavuga ati bakamuvuga neza hari n'undi bashimira ati araganira we ati nkunda burage ze ati none abantu batera urwenya ko mubishyura baritonda iyo bavuga ibigambo bicurikiranye bivugisha ubuntu bucurikiranye kugira ngo mwishime ko byo abantu babyishyura
nabo mukabakunda kandi bigize nk'abantu babasazi mbese nje najya ngo ngubwire ngo kuba mwese n'ukumenya uruhande rumwe urimo ukamenya uko urwitwaramo ukirinda kugira ubangamira njye indirimbo yanjye nkunda kuruta izindi ni indirimbo yitwa gukiranuka indirimbo ivamo ijambo rivuga ngo kuko wakunze gukiranuka nicyo nanjye nzagukiriza kuko wanze ubugome bw'iyi si nicyo nzaguhera icyubahiro mu ndirimbo uherutse gukora rero wayitubwira imwe ya nyuma cyashya ntabwo nibuka izina indirimbo mperuka gukora yitwa ngo baramaze ni igihangano gishyashya umuntu agikeneye gukireba yakibona kuri YouTube channel yanjye ni indirimbo yitwa baramaze niyo nshyashya kuki wayihimbye ngo baramaze impamvu nayihimbye ahanini ni nk'uko mpimba n'izindi kuko ndi umuririmbyi ngomba kugira ibintu bishyashya biri ku isoko icyo ni kimwe mu byatumye nyiririmba hanyuma cyangwa nyihimba ahubwo guhitamo wenda kuririmba indirimbo imeze uko cyangwa yitwa uko yego ni ubutumwa nendaga gutanga kenshi na kenshi ibintu ndirimba abantu bakunda ku mu ndimi z'amahanga abantu bize baravuga ngo bingo ni confuse sinzi uko muvuga confusing harimo confusion hari ukuntu abantu bumva bambwira noneho nkumva ariko buri muntu avuga ati rwose njye mba numva wagira ngo ariko buriya nshobora guhura n'abantu batatu bambwira ati ko ati buriya ariko nkazahura nk'abantu icumi bavuga ati komerezaho ati warabimvugiye tubundi ni wowe wanjye barabavuga ngo ni inyuro ego cyangwa amaganya ntabwo umuntu uri ku rwego rwo kuganya yajya no kuririmba ntabwo bifatanya abantu icyo kintu barakibagira maze hari urabona ndirimba nose kuganya ubundi ijambo kuganya ngira ngo ntabwo abantu bazi igisobanuro njye ntekereza ko kuganya ari n'ibintu bikabije ijambo ngo amaganya uwo umuntu arimo araririmba ati bugacya bukongera bugacya nose birahurira he n'amaganya arimo aravuga ati bwarakeye arimo aravuga ati byarabaye arimo aravuga ati mwegeraga ibiki hanyuma nabwo uhita uvuga ati ayo ni amaganya ndatekereza ngira ngo amaganya waba uvuga ati si uko nabuze ukongera ko ngiye gupfa ndimo navuga ati imana nabonye wowe ugushima imana vuga aho yagukuye ibyo bintu ni imyumvire y'abantu naba ndirimba amaganya yigize nayo hanyuma baramaze ntabwo nari kuyaririmba kera yego garuka kuri baramaze tugaruke none baramaze nyine nabo bavuga gutyo ngo ni inturo baramaze none bintwaye iki ni ukuvuga ngo ntacyo bikubwiye ubundi rino jambo baramaze ni nko gusuzugura abadayimoni ni nko gusuzugura akazimu ni nko gusuzugura kandi burya nta mudayimoni ukorera mu giti nta mudayimoni uri mu ihene baba mu bantu hama rero kuko buriya umuntu wifata akavuga ngo njyewe si nkunda tuvuge witwa Jerime akavuga ati njyewe Jerime si mwiyumvamo si mukunda umuntu akaba yamaze ati se umwangirije ati numva amaraso yanjye adakorana nayo uwo nguwo waramaze uvuga ngo ni akazi kagira mwese nyine we ntubyumve ni akazi ka abazayumva bazamvamo irindi jambo rivuga ngo ntacyo mwavuze cyangwa ntacyo bavuze cyambujije kurya mwese ubwo bavuze ntibamaze ni ukuvuga ngo it's up to them ni akazi ka reka ngo uhurye hari ingero nyinshi umuntu utwumva yahita ahera iyo bibaye ngo abantu bakajya nk'ahara wenda bakavuga bagahimba ibintu ukajya wumva bihwihwizwa utanabifitiye amakuru umwe mu bantu uravuga uti muramaze mbese usuzuguye ikintu uravuga uti biramaze nimubireke ntacyo bitwaye ni gutyo iyo sanse uretse uzareba iyi ndirimbo abantu nimara kurangira ubu nasohoye audio ndimo imyiteguro yo gukora video vuba cyane dushobora kugaruka hano tubwira n'abantu uko video yasohotse cyangwa bakazatubaza uzamubona nko muri komenti bati igeze he ako irasohoka vuba cyane ubundi ni navuze ko nzajya nsohora indirimbo audio na video ariko nanone mbona iyo wasohoye indirimbo kuyitinza bibiliya iravuga ngo umurimo ngo werekeje amaboko ukorane umwete ntabwo ari byiza kuko hari abamaze kuyumva no kuyikunda batangira kumpa inama icyo cyatumye menya ni rero kuyibika ngo bizasohoke hari inama bampaye nsanga nizo kandi ntabwo nari kuzigira nari kwigira izindi kuko nta wari kubimba zatabire yego rwose ndumva baramaze niyo ni ukubwira abantu niba hari abakuvuga bihorere bavuga ukuri cyangwa ibinyoma gasi tutabatumye baramaze
hanyuma Theo ndagira ngo turacyari ku buhanzi urumwe mu bahanzi badufashije kuva kera ndetse na n'uyu munsi ariko wagiye uhura na n'ibibazo bitandukanye ndagira ngo umuntu wumva indirimbo yawe ayikunze ariko akaba yashyiraho nakabazo kubera ubuhamya ibibazo wagiye ucamo niki wabivugaho kugeza ubu washyiraho akabazo yaba ibyo naciye matarabimenya ahubwo ariko umuntu wabimenye yaba yarabimenye byombi ahubwo si washyiraho akabazo yaba ataramenye byose kuko ibyo naciyemo sininda kuvuga ngo turabivuga hano ariko nanone icyo ninda kuvuga ni uko nta bintu bitagira iherezo nta bintu bitarangira mbese baravuze ngo ni urushyize kera niyo byatinda harabavugaga ko impamvu wasabye imbabazi imana n'abantu ari uko ngo wabonaga indirimbo zawe zitakigenda bakavuga ko ushaka kugira ngo ugaruke niki wabasubiza barabeshya abo ababivuze nubwo ntabaza nabo baramaze barakoze kubivuga nese ntago bavuga ngo zitakigenda nese jyeweho narindi icyo gihe wenda sinarindi na hano njye nabonaga bigenda amahubwo ngeze hano kuko ariho narinje gukora kugira icyo mbivugaho kuko icya mbere njye ntago iyi nshuro navuze bino ku macano jyewe ntago nasabye imbabazi sinzi impamvu abantu nabo nibyo ngibyo bituma umuntu avuga ati muramaze jyewe sinaringi ihagaritse mu itorero cyumva bishatse kuvuga ngo n'uyu munsi ntuhagaze mpagarikwa nande sese iyo bakwakiriye bongera kuko wakongera kujya kwihana kandi utarahagaritswe cyangwa utarakoze icyaha n'urugero nk'uwaye abantu se baje sinaje ntago naje kuri YouTube nje kwihana ahubwo nk'ibintu byari byarasakuje nagize icyo mbivuga kuko nge ntago nari narigeze ngira icyo mbivugaho ntabwo rero yarabivuze ku mugaragaro kuko nimba narahagaritswe ngasaba imbabazi nini narazisabye kera iwacu ku itorero hanyuma haciyemo imyaka hafi ibiri imwe z'imbabazi nasabye 2019 19 asabwo na 18 mbere ya covid mbere cyane mbere ya 18 we 2018 nibwo nazisabye hanyuma nakiriwe 2020 ariko narazisabye 2018 mara umwaka barazinyimye naramaze n'undi mwaka mpagaritse hanyuma rero kugira ngo ngire icyo mbi nimba ngiye hano abantu bari bafite ibyo bavuga baraciye ku macano nanjye nk'umuntu w'umuga noneho njyewe mu bantu banzi nkunda ukuri kuko ibintu biri ukuri niyo wabona bitari bukubere byiza ariko ntibibure uwo bigirira umumaro ariko buryo uko ugwiza ibinyoma ni nko gutega igisasu ni nko kuvuga uti nzirita igisasu ku kaguru ugahisha ejo ukongera ugakubitaho ikindi kugera ku rwego aho uzakora hose uzaturika byiza rero iyo uvuze ukuri uba utandukanye n'icyakuvunaga hari ikintu uhita utandukana nacyo cy'umutwaro kuko iyo uvuze ibinyoma ari ikintu uba wiziritseho kuzahora ubizirikana ngo nta ushanya na byo mwagirane mwafatwa ariko iyo uvuze ukuri ntawe ugukurikirana niyo mpamvu wumva na Bibiliya ivuga ngo Imana ni ukuri ariko Satani ni umunyabinyoma urumva rero ntabwo nahitamo Satani kandi nzi Imana nimba Imana ari ukuri nimba Imana ari urukundo ntago ngomba kujya kure yako njyewe rero biriya byabaye ngo nanjye mvugeho ati se ko haje runaka nose uzi ko njye naje ari n'abaje kunshima bavuga bati ubu ngubu taramfasha ati nta kibazo mfite n'ibyo biganiro birahari nose ni gute umuntu yumva ko naje gusaba imbabazi kandi nari naramaze kwikosora no gukosora ibyo naregwaga baramaze n'imwe nabo niyo byaba ari nabyo ntabwo bibareba ntabwo twagiye inama njye inama n'umutima wanjye niba ari bari ntibatuyemo biberere yego urakoze cyane ku busobanuro uhaye abantu ibyo bajyaga bibaza kuko byavugwaga hano hanze dukomeje ku buhanzi ni iki cyagushoboje imbaraga wazikuye heza gutinyuka kuvuga uti ibyo byari bimeze gutya ariko Satani ndashaka kumukoza zumba byaje gute ntabwo byoroshye ku musitari ahubwo ntabwo byoroshye ku musitari ama ngo wishyiremo ngo kuko utari umusitari we bimworohera ntaho nta na hamwe byoroshye ntawe byorohera ahubwo uvuga ngo
wabishobojwe iki uri wowe nk'umuntu naho musitarise ibyo nibisanzwe n'umuntu utari we byamunane giye ukuntu nteye muri njye unimba ubyibuka nakubwiye ibintu bibi nakubwiye ngo nkunda ukuri urumva hanyuma ndanakubwira ngo nanga ibinyoma kuko ibinyoma biravuna njye mu mpamvu zatumye mfata uyu mwanzuro nanze guhora nikoreye mu mutwaro kandi hari umutwaro wikorera ukabona ntabwo uzaho uzawutura icyambere kandi ukabona uko hashira igihe uraremera n'ese wawutuye nafashe umwanzuro nk'umuntu bitewe n'umutima wanjye n'imyumvire yanjye ndavuga nti ibi bintu noneho byari byaranagaragaye ariko nari mbizi ko nari n'igihe niyo hatagira ubimenya hari igihe nari kuzabona nabwo imbaraga ndavuga nti njyewe ibi bintu sinagomba kubibana kuko ninjye wavunikaga kuvaho mbireke nararuhutse no mu mutima ndaruhuka mu bantu nawe tukirebana ngo ngire urwikekwe ubundi muntu abantu barandebaga bavuga no wenda banivugiye ibindi nkavuga ni buriya barabimenye ariko uyu munsi ndidegembya ku mugani w'umurundi hanyuma iyo ugereranyije mbere y'uko tugaruka kuri ya ndirimbo baramaze iyo ugereranije uburyo wakoreraga imana mbere y'uko ujya mu bibazo n'uko ubu ngubu bihagaze niki wabivugaho biraza kugusaba kugasubira muri imwe urabona mbere hari uburyo wakirwaga n'abantu n'ubu ngubu sinzi niba wari watangira kujya mu bitaramo ariko hari nabonye amafishi uzaririmba n'ubu hari uko bihagaze ubibona gute iyo ubigereranije njyewe reka nkubwire mbere byari byiza hanyuma haje ibibazo nta bibazo byiza bibaho uyu munsi rero tuvugana ibibazo byararangiye ubu nanone byabaye byiza kuko ubu ndi kujya mu biterane ndi kujya mu bitaramo nubwo ubona tumaze igihe turi muri covid aho bari bararekuriye abantu bari baramaze kumenya kubahiriza amabwiriza ya covid bakamenya guhana intera kwambara agapfukamunwa gukaraba hanyuma bagakora amateraniro ku rugero rungana n'urwo babategetse ariko mba ndeba iyo abantu ibyo uvuga babyakira iyo bakumva iyo bakwishimiye ni ku manywa biba bibera ahabona urabibona ku itundi tubihe byiza byanjye byaragarutse ubu tuvugana ndi umuntu ahubwo ubu nibwo mfite imbaraga kuko ndashaka kuzamera nka cya giti gishibuka baravuze ngo iyo cyeze bwa kabiri ngo nibwo cyera imbuto nyinshi ngo ziruta n'iza mbere ayo ni amagambo ari muri bibiliya ngo kikagira n'amababi meza ngo y'ibitontome mbese ubu navuga ngo imana ishyigikire bavuga byinshi bavugira henshi baramaze barasakuza bavuza induru baramaze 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 jyewe n'inzu yanjye tuzakorera uwiteka imana udaharara ngo hararuke ahemba neza umwami wanjye ntiyambura ntawamukoreye ngo akorwa n'isoni ntawamwiringiye ngo abure uko agira niwe gisubizo cy'ibibazo byananiranye kandi niwe uzahanagura aya marira atemba ku matama ya benshi ubu buhanzi hari abantu benshi bifuza kubijyamo nkawe waciye mu bihe byiza ukagera no mu bibiza atanakurwanya ukongera ukagaruka mu murongo mwiza ukurweguriho nk'uko wabivuze ubugiye gutumbagira ni nako kuri kuko ubwiza bw'iyo nzu buzaba bwiza kuruta ubw'iya mbere uyu nicyo nifuza ndagisaba imana hanyuma uhita mvuga ngo ndabiba ndabizi ko nabyo ni ukubikorera kuko nasomye bibiliya nsanga icyo giti natanze urugero ngo gishibuka baravuze ngo iyo cyumvisha amazi ayo mazi rero niyo nsaba cyumva amazi abantu badukurikiye ni igiti cyakorwa ngo iki giti cyumva amazi uracyumva ngo imizi iba yarumiye mu bitaka ngo ariko cyakumva amazi ayo mazi rero hari igihe yanaba wowe akaba ari wowe utuma numva amazi yo gushibuka imvugo uraza kuyumva ko imeze nk'izimije ndabyumva cyane nticyumva amazi ubwo rero ndabisaba imana kandi ndabyizeye hanyuma twari turimo tugana ko hari umuntu ushobora kwifuza kuba umuhanzi wavuze ngo wumvire ni benshi kubera ko gukorera imana hari ko wabibonye n'uko ubibona ufite byinshi wabwira abantu baba abahanzi bagenzi bawe cyangwa babyifuza bagitangira baduhere ku bagitangira tugere no ku bakora uwo murimo abantu bashaka gutangira
abatangiye nabageze hagati nabahari bisanzwe ufite ubutumwa ushobora kubagenera bitewe na experience ufite muri uyu murimo maze imyaka 10 ningahe harya ngewe ubundi kujya muri 10 na burasa se na gatandatu imyaka 10 ubundi natangiye 2005 nibanga ubwo na 15 yari 10 ubu dufite na 20 yari bari nita turangije uyu ni muri 16 urumva ku myaka 16 turirimba ufite ibintu byinshi ushobora kubwira ibyo byiciro byose buri muntu akwiye kugira impano yo kwihangana ikindi ibyo bintu wabijyamo ukabishyira nk'umutima ukabiha agaciro ubikoze nk'uwikinira nabyo byaza nk'ibyikinira ubikoze ubikoze gahoro nabyo biza gahoro hanyuma ubikoze cyane nyine ukabishyiramo umwete nabyo bigira uwundi nuko birivuga ngo ni munyegera nanjye nzabegera kuzihangana kuko ntago simbifuriza guhura n'ibibazo ariko biramutse bibaye kuko turi mu isi kandi yisi ureba nta hantu ifite na hamwe hataba ikibazo nta mugabane uhari utagira ikibazo nta ruhande ruhari twese twahita turuhungiraho kuko hose ibibazo birahari hatari imitingito usanga hari inkangu hatari inkangu hari ibindi ubwo mvuze impamvu hataba ubukonje harashyuha cyane hadashyuha cyane hatari byose ntago hera gutyo twebwe abo yakuye kure n'amahirwe twari dufite byaratuzuye turi bazima kandi atubikiye n'ubugingo buhoraho sokimara inyota sokidakama hahirwe umuntu wakumenye Yesu we kiri ku mutima wanjye ni ukubwira abantu ijambo rivuga ngo iyo ukiriho ugihumeka ibintu byose birashoboka usozo reka tugushimire yuko witanze ukaduha umwanya wawe mu gihe gitoya ubufite oya nta kibazo n'abantu benshi bo bakindi gihe ni mu nkenera nzakora uko nshoboye muri icyo gihe twongere tuganire murakoze cyane namwe bakunzi bacu ba Hembura TV mwadukurikiye imana ibahe umugisha reka dusabe bose babireba adusengera hanyuma dusubika ikiganiro ko nk'uko bitwemereye imana nidushoboza tuzongera tuganire urakoze cyane turagushimye imana yaremye isi n'ijuru turagushimye ko udukunda kandi utwitayeho turagushimye ko waturinze turagushimye ko watubeshejeho turagushimye ko twambika ukatugaburira ni byinshi twagushimira uyu munsi nabwo tugushimiye ikiganiro dukoze tugushimiye inama nziza watugiriye kuko byinshi navuze n'ibyo nabajijwe ndabizi neza ko wabigizemo uruhare kandi turagusabye ngo abantu bazumva iki kiganiro bose kizabagirira umumaro uwo gikwiye guhembura kimuhembure uwo gikwiye gukiza kimukize hanyuma kandi ubu butumwa nyine nk'uko mbivuze buzagere kubo bukwiye kugeraho kandi buzabahesha umugisha niko dushimiye na Hembura TV nayo kugira ngo uyagure uyikomeze igere kure igire abayikurikira benshi n'abayikunda mu izina rya Yesu Kristo amen.